ngiye gutambutsa ubutumwa bwawe, wambwiye ko nkwiye kuburira abantu kugira ngo mwami bave mu buyobe buri mu minsi y'imperuka. Ni mu izina rya Yesu mbisabye, amen. Muri ayo masengesho rero nsengera umurimo w'Imana, nibwo Imana yampaye iyerekwa ngiye kubabwira. Uko abantu bagahumirije basenga, nubona uhanura ukiri mu byaha, ugasenga ukiri mu byaha, uvuge ngo ndi kure y'ubwami bw'Imana. Cyangwa abantu babashitura gusa ngo ngwino ngusengere ubone inzu, nturimo gutsinda ibyaha. Ibitangaza guhindura amateka ikura ku cyavu. Ubibira umubiri we, muri uwo mubiri azasaruramo kubora. Ku bwa Nowa bararyaga, baranywaga, bararongoraga, kugeza igihe Nowa yinjiriye mu nkuge ntibabimenya. Yesu ntabwo yaje guca amateka, ahubwo yaje kugira abantu inama kugira ngo bihane. Kandi atubwira ko iyo abantu bakabije ibyaha, mwibuke i Sodomu, mwibuke i Gomora, hariho benshi babanga izagira imbabazi, nubwo Imana ari inyambabazi pe, ariko ihora yitangira kugira ngo irebe ko wakwihana. Intego y'ubutumwa bwiza ni ukugira ngo udakora icyaha. None ikibazo mfite ndibaza ngo turamenya gute ubwiriza ibiturutse ku Mana koko by'ukuri? Fasha abantu babashe kubisobanukirwa, turabimenya gute? Ndagusubijeho ukurikiye Emma Hills TV, nizere ko umeze neza cyane, kandi niba utameze neza ukomeze kwihangana. Ngende Emmanuel, turi kumwe n'umutumirwa, ubu turi muri Kayonza. Ndizere ko rero nibibuze kugenda neza cyane, hari icyo Imana yamubatumyeho, byose muraza kubisobanukirwa. Reka rero mwakire, ubundi atangira bibwira, muraza gusobanukirwa byinshi bitandukanye. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Murakoze. Ndabanza kubibwira. Ni umubyeyi Yesu yagiriye ubuntu, nakunze kujya nsenga kandi nsoma ijambo ry'Imana. Ariko nimva ngo ndi umubyeyi Yesu yagiriye ubuntu, nakijijwe ndi umukobwa Yesu arandinda, izwa nubatse urugo mfite umutware Yesu arandinda, none n'ubu umutware yaritaye ariko Yesu akomeje kundinda. Rero ndabanza kubibwira. Yesu yampamagaye ndi mu muryango urushye, basengaga ibigirwamana, baraguza baterekera. Amazina banyise uwibandiwe, ariko ubu ndi uwisengeye. Ubu ndi uwisengeye Yoniya, ndi umubyeyi Yesu yagiriye ubuntu. Rero reka tubanze dusenge kugira ngo Imana ituyobore mu kiganiro tugiye kugira, ariko si ikiganiro ahubwo ni ubutumwa Imana yampaye mu iyerekwa ngo mbwire abantu. Kadusenge Imana. Mwami Yesu, uri Imana nziza, uri Imana ntujya uhinduka, uri Imana yakunze abari mu isi, wohereza Yesu kugira ngo aducungure. Wagize neza, wagize neza. Ndagushimye rero ku bw'aka kanya, ngiye gutambutsa ubutumwa bwawe, wambwiye ko nkwiye kuburira abantu kugira ngo mwami bave mu buyobe buri mu minsi y'imperuka. Ndakwinginze rero kore ku mitima ya benshi, ntaba ari jye ntaba ari jye, ahubwo uze ubwire ubwoko bwawe. Ndagushimye ku bw'aka kanya, ndakwinginze ngo uze utuyobore, ni mu izina rya Yesu mbisabye, amen. Rero iyerekwa nabonye ryavuye ku magambo ari muri Ezekiyeli nari nsomye ibice 9. Katubanze tuyasome. Ni amagambo avuga iyerekwa umwanditsi washyiraga ikimenyetso mu ruhanga rw'abantu b'Imana barizwaga n'ibyaha by'abantu, maze arangururira mu matwi yanjye n'ijwi rirenga ati, abahawe gutwara umurwa nimubigize hafi. Umuntu wese afite intwaro yicana mu kuboko kwe. Nuko mbona abantu 6 baturutse mu nzira y'irembo ryo haruguru ryerekeye ikasikazi. Umuntu wese afite intwaro yicana mu kuboko kwe. Kandi mbona undi muri bo yari yambaye imyambaro y'ibitare
afite ihembe ririmo wino ku itako rye. Maze barinjira bahagarara iruhande rw'igicaniro cy'umuringa. Nuko basanga ubwiza bw'Imana y'Isirayeli bwavuye ku mukerubi aho bwahoze, bugeze mu muryango w'inzu. Maze ahamagara uwo muntu wari wambaye imyenda y'ibitare, afite ihembe ririmo wino ku itako rye. Nuko Uwiteka arambwira ati, genda unyure mu murwa hagati muri Yerusalemu, maze ushyire ikimenyetso mu gahanga k'abantu banihira ibizira bihakorerwa byose bikahatakisha. Ba bandi arababwira numva ati, nimugende munyure mu murwa mumukurikiye, maze mukubite amaso yanyu ye kubabarira, kandi mwe kugira ibambe, mutsembe umusaza n'umusore n'inkumi n'abana bato n'abagore, ariko umuntu wese ufite icyo kimenyetso mwe kumwakura, ndetse muhere mu buturo bwanjye bwera. Nuko bahera kuri abo basaza bari imbere y'inzu, kandi arambwira ati, nimuhumanye. Reka wenda turekere aho. Nari nsomye amagambo agaragaza ko umuntu wese udafite ikimenyetso cy'Imana azakubitwa agatsembwa, Imana ntimubabarire. Ubwo rero umuntu asoma ijambo ry'Imana abasha no kuritekerezaho. Nibwo natekereje ndavuga ngo mbese ikimenyetso cy'Imana njye nashaka nkakigira ni iki? Hari ukubwira ko ikimenyetso cy'Imana ari Isabato, undi akakubwira ko ikimenyetso cy'Imana ari kubatizwa mu Mwuka Wera, undi akakubwira ko ikimenyetso cy'Imana ari ukuvuga mu ndimi. Ubwo rero narahatinze ndibaza nti se ikimenyetso nashaka kugira ngo nanjye ntazakubitwa ntababarirwa ni ikihe? Numva ijwi rinsobanurira rimbwira ko icyatumye Loti arokoka i Sodomu n'i Gomora ari uko yanihiraga ibizira byahakorerwaga. Uko niko nanjye nafashe umugambi rero ntangira gusengera umurimo w'Imana, kuko nari mbonye ko ari cyo agahinda k'umwuka nicyo kimenyetso cy'Imana, kuko ngo agahinda k'umwuka gatera kwihana kuticuzwa, ariko agahinda k'umubiri ko gatera urupfu. Rero ayo magambo rero nakomoyemo gusenga nsengera umurimo w'Imana, ntangira igihe cyo gusengera umurimo w'Imana, ntangira igihe cyo gusengera umurimo w'Imana. Muri ayo masengesho yo nsengera umurimo w'Imana nibwo Imana yampaye iyerekwa ngiye kubabwira, kuko nararyanditse. Nakangutse mpinda umushyitsi nibaza ubwo butumwa uko nzabugeza ku bantu. None ndashima Imana ko mbonye akanya rero ko kubutambutsa, nubwo nagiye ngerageza aho mbasha kugeza amaguru, aho mbasha kugera nagiye ngerageza kuhagera, ariko ubu nshimye Imana kuko numva mbonye akanya kuko ubu butumwa bwagera ku bantu benshi. Iryo rekwa rero naryise ryo gutangira abantu mu nyigisho ziriho ubu zishobora gutuma abantu bayoba. Ntabyo nsobanura kurusha uko Imana yabinyeretse mu iyerekwa. Reka ntangire. Nabonye iyerekwa ariko ribabaje. Nabonye iteraniro, iryo teraniro ryari ritangiye ariko rikererewe. Nabonyemo umuntu wari yumvise ritangiye ntiyirirwa akaraba, arizamo afite uburimiro. Uko abantu bazaga bakererewe niko ikiganiro cyabo cyari cyo kuvuga ku bantu, banegurana, bagayana, banengana. Numva ijwi rimbwira ngo ibyo abo bantu bakora nibyo byatumye urukundo rukonja. Murumva ko nasengeraga umurimo w'Imana, hanyuma Imana impishura icyatumye urukundo rukonja. Ni uko abantu banegurana, bakagayana. Umva ubutumwa rero Imana yampaye ngo mbwire bene abo bantu. Ijwi rirambwira ngo ubabwire basome Yesaya 28 umurongo wa 22 na Matayo 18
umurongo wa 15 kugeza 20. Yesaya 28, Yesaya 28 umurongo wa 22. Haravuga ngo nuko mwe kugumya gukobana kugira ngo ingoyi zanyu zitarushaho gukanaga, kuko numvise yuko ibyo Umwami Uwiteka Nyiringabo yagambiriye ari ukumaraho isi yose. Matayo 18 umurongo wa 15. Haravuga ngo mwene so nakugirira nabi ugende umumenyeshe icyaha cye mwiherereye, nakumvira uzaba ubonye mwene so, ariko natakumvira umuteze undi cyangwa babiri. Ijambo ryose rikomere mu kanwa k'abagabo babiri cyangwa batatu, kandi niyanga kumvira abo uzabwire itorero, niyanga kuryumvira naryo azakubereho nk'umupagani cyangwa umukoresha w'ikoro. Murumva, aho kugira ngo abakristo bashyirane mu mucyo, baturirane ibyaha byabo, ngo igituma urukundo rurimo gukonja ni ukunegurana, bagayana, banengana. Ariko Yesaya aha muri Yesu kumaraho isi yose, wowe unengana ukanegurana ugaya abandi, ukwiye gusanga mwene so. Yakunanira ukamuteza babiri, yakunanira ukamuteza itorero, byakwanga akaba nk'umupagani, kuruta ko abantu baba mu rusengero ariko banegurana, bagayana. Urukundo ubwo rwamaze gukonja, kandi murumva ko nari ndi mu masengesho gusengera umurimo w'Imana. Ubwo ni ubutumwa bw'abantu banegurana, bagayana, banengana. Ahubwo uko itorero rikwiye kumera nuko ngo mwene so nagucumuraho umusange, nakunanira umuteza undi, niyanga umuteza itorero, niyanga umenye ko ari umupagani, ariko mubagarire urukundo rw'Imana. Kadukomeze. Ibyo bikiri aho, mbona bamwe muri abo bantu bahindutse imibyare, insina. Iyo mibyare yari inanutse cyane, yari igondamye, ibivovo byari byarasigaye inyuma y'umutumba, kandi iyo mibyare nta bitoki yari ifite. Numva ijwi rimbaza ngo, urabona hagize umuyaga uhuha, iriya mibyare yawe ihanganira? Njyewe nabonaga uko yari imeze, nkabona kugondama kwayo, niyo hataba umuyaga yagomba kujya igenda igwa. Numva ijwi rimbwira ngo, iriya mibyare ureba ni abantu banjye, bari insina nziza nishimiraga. Kuriya kugondama kwazo gusobanura intege nke, umuyaga nawo usobanura ibigeragezo. Rirambwira ngo bariya ni abana b'Imana, bari bahagaze neza, none ntibagisenga, bafite agahinda k'umwuka. Niyo basenga, basigaye basenga ay'imibiri yabo. Rirambwira ngo dore ibyifuzo abantu basigaye bashyira imbere y'Imana ni iby'imibiri yabo: kubona amashuri, gutsinda imanza bafitanye n'abandi, kororoka kw'imikumbi yabo. Nibyo byifuzo bashyira imbere y'Imana. Ntabwo bigenzura ngo barebe ko batarimo gutsinda ibyaha. Ibyo byatumye Satani abasahura kuba maso, kwirinda, kwihangana, kubabarira. Umuyaga nawo usobanura ibigeragezo. Ikigeragezo naho cyaba kije ari gito, kuko Satani yabasahuye ubutunzi bw'umwuka, abo bantu bagicumuriramo, birwanirira, bitotomba, batababarira, bitura inabi abayibagiriye, babeshya, bariganya. Abo bantu bameze batyo babwire basome Matayo 13
ubwo umuntu yajya agenda yandika ubutumwa ibice nagiye mvuga, kuko hari ubutumwa nahawe bw'abantu bagenda banegurana banengana, aribwo nabanje gusoma haruguru. Ubu bwo ngiye kugeraho rero ni ubw'abantu batigenzura ko barimo gutsinda ibyaha, ahubwo bakishimira amasengesho yo kugenda basengera iby'imibiri yabo. Matayo 13 umurongo wa 18 kugeza 22. Nuko nimwumve umugani w'umubibyi. Uwumva wese ijambo ry'ubwami ntarimenye, umubaraza agasahura ikibibwe mu mutima we. Uwo ni we usa n'izibibwe mu nzira. Kandi usa n'izibibwe ku kara, uwo ni we wumva ijambo, uwo mwanya akaryemera anezerewe, ntagire imizi muri we, maze akomera umwanya muto. Iyo habayeho amakuba cyangwa kurenganywa azira iryo jambo, uwo mwanya biramugusha. Kandi usa n'izibibwe mu mahwa, uwo ni we wumva ijambo, maze amaganya y'iyi si n'ibihendo by'ubwami n'ibihendo by'ubutunzi bikaniga iryo jambo ntiryere. Murumva, umuntu usenga adatsinda ibyaha ahubwo akishimira ibinezeza by'isi, ngo ibyo ni byo biza bikaniga rya jambo, noneho iryo jambo ntiribashe kwera imbuto. Kadusome na Matayo ibice 7 uhereye ku murongo wa 24. Ubwo ni ubutumwa bw'abo bantu ahubwo barimo gusenga ay'imibiri yabo. Matayo ibice 7 umurongo wa 24. Abango nuko umuntu wese wumva ayo magambo yanjye akayakomeza azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, byose byikubita kuri iyo nzu, ntiyagwa kuko yari ishinzwe ku rutare. Kandi umuntu wese wumva ayo magambo yanjye ntayakomeze azaba nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi. Imvura iragwa, imivu iratemba, umuyaga urahuha, byose byikubita kuri iyo nzu, iragwa, kandi kugwa kwayo kwabaye kunini. Imana idufashe. Ibyo birangiye, rya teraniro mbona ritangiye gusenga. Uko abantu bagahumirije basenga, mbonamo umusore w'umujura akora muri marete y'umugore wari mu iryo teraniro. Murumva ko icyo gihe narindi mwiyerekwa, ibi nabibonaga mwiyerekwa, ariko Imana ikagenda insobanurira ikinyeretse, numva ijwi rinsobanurira, kandi ntabwo ari ibyanditswe byera kugira ngo muzabyisomere, kuko umuntu asigaye yazana ubutumwa, ariko namwe mufite Bibiliya mujye musoma mwumve niba iryo yerekwa rigendanye n'ibyanditswe byera. Ngo akora muri marete y'umugore wari muri iryo teraniro. Noneho nge ndamusohokana, ngenda mubaza ibyo arimo gukora. Ubwo nari mwiyerekwa, ndimo kumubaza, imbere yacu haturuka undi musore aza dusanga. Uwo twari kumwe arambwira ngo nceceke ntamukoze isoni, kubw'uwo twari tugiye guhura. Nuko mbona uwo twari kumwe n'uwo duhuye baramukanya nk'abaziranye. Uwo twahuye numvise abwira uwo twari kumwe ngo bite manzi, na n'ubu ntabatizwa mu Mwuka Wera? Ngo nge kuko nari nzi ko nabonye ari umujura, naravuze ngo kuko numvaga ibyamubajije bidashoboka, kuko nta mujura wabatizwa mu Mwuka Wera. Ubwo irambwira ngo soma ibyakozwe n'intumwa ibice 6 uhereye ku murongo wa 10, uramenya imikorere y'uwo musore manzi.
abitwa abamanzi iyo ngeze aho mbanza kuvuga kuri iryo zina. Nari mu iyerekwa Imana yagira ngo inyereke ko hari ivugabutumwa abantu bashobora kwishimira ko ari ryiza ry'Imana yagereranyije n'amanzi, ariko ngo ririmo kugenda ribasahura gukunda Kristo n'umusaraba we. Ngo uramenya imikorere y'uwo musore manzi. Ijwi rirambwira ngo soma ibyakozwe n'intumwa ibice 13 umurongo wa 6 kugeza ku wa 10, uramenya imikorere y'uwo musore manzi. Ijwi rirambwira ngo reka ngusobanurire iby'uwo musore ufite izina ryiza ariko ari umujura. Uko ubonye afite izina ryiza ariko ari umujura, niko hariho ivugabutumwa abantu bishimira ko ari ryiza, nyamara batazi ko ryamaze kubasahura gukunda umusaraba wa Kristo ari bwo butunzi butagira akagero. Umusaraba ni wo Yesu yatsindishije Satani, amwivuga hejuru kubw'umusaraba. Ubusore bwe busobanura imbaraga iryo vugabutumwa rifite. Numva ijwi rivuga ngo uwo musore ateye abavugabutumwa kubwiriza inyigisho ziganisha ku iterambere ry'iby'isi. Ateye abahanuzi guhanura baganisha ku iterambere ry'iby'isi. Ateye abaririmbyi kuririmba bishakira iterambere ry'iby'isi. Ateye abashima Imana ngo bayishime bashingiye ku iterambere ry'iby'isi. Ateye abatanga ubuhamya ngo batange ubuhamya bushingiye ku iterambere ry'iby'isi. Ateye abasenga ngo basengere ibyifuzo by'iterambere ry'iby'isi. Ivugabutumwa uwo mudayimoni ufite izina ryiza ateye rikubiye cyangwa rishingiye cyangwa ryinjiriye muri aya magambo 3: ibitangaza, guhindura amateka, ikura ku cyavu. Birambwira ngo aho niho uwo mudayimoni yinjiriye, arimo kwiba abantu iby'umwuka n'umusaraba wa Kristo, akabakundisha iby'isi aciye mu ivugabutumwa, akabiba ubutunzi bw'umwuka, akabakundisha iby'isi. Ijwi rirambwira ngo guhindura amateka Imana ivuga ni uguhinduka ukava mu byaha, aribwo butunzi gukunda Yesu n'umusaraba we. Ijwi rirambwira ngo abameze batyo ubabwire basome Abagalatiya ibice 6 umurongo wa 7 kugeza ku wa 16. Katuhasome Abagalatiya ibice 6 uhereye ku murongo wa 7 kugeza ku wa 16. Haravuga ngo ntimuyobe, Imana ntinegurizwa izuru, kuko ibyo umuntu abiba ari byo azasarura. Ubibira umubiri we, muri uwo mubiri azasaruramo kubora, ariko ubibira umwuka, muri uwo mwuka azasaruramo ubugingo buhoraho. Kwe gucogora, gukora neza, kuko igihe nigisohora tuzasarura nitutagwa isari. Nuko rero tugirire bose neza uko tubonye uburyo, ariko cyane cyane ab'inzu y'abizera. Murebe namwe uburyo mbandikishirije inyuguti nini n'ukwanjye kuboko. Abashaka bose kwiha igikundiro ku by'umubiri nibo babahata gukebwa. Nta yindi mpamvu bibateye keretse kugira ngo batarenganywa bazize umusaraba wa Kristo. Ndetse abakebwa ubwabo nubwo badakomeza amategeko, nyamara bashaka ko mukebwa ngo babone uko birata kubw'imibiri yanyu. Ariko njyeweho sinkirata ikindi keretse umusaraba w'Umwami wacu
w'Umwami wacu Yesu Kristo, wateye ko iby'isi bimbera nk'ibibambwe, nanjye nkabera iby'isi nk'ubambwe. Kuko gukebwa kutagira umumaro cyangwa kudakebwa, keretse kuba icyaremwe gishya. Nuko abazajya bakurikiza ibyo, amahoro n'imbabazi bibe muri bo, bibe mu Bisirayeli b'Imana. Ijwi rirambwira ngo ubyandike kandi ntubigire ubwiru. Ubwire abantu basenge kandi bagire ubwenge kandi babe maso. Kandi ufite icyapfa na mugenzi we bibohorane, bababarirane, ngo nibadakora ibisa bityo nta museke uzabatambikira. Ibyo gukerwa kw'iteraniro nari nabanje kubona, nari ntarabisobanukirwa. Imana yabinsobanuriye muri ayo magambo. Matayo 24 umurongo wa 37 kugeza 39. Ijwi rirambwira ngo abo bantu bahugiye. Matayo 24 umurongo wa 37 kugeza wa 39, ho naho tutaharambura haravuga ngo ku bwa Nowa bararyaga, baranywaga, bararongoraga, kugeza igihe Nowa yinjiriye mu nkuge ntibabimenya. Ijwi rirambwira ngo abantu bahugiye mu mirimo yabo. Ubabwire basome Matayo 19 umurongo wa 27 kugeza 30. N'ibyahishuwe ibice 3 umurongo wa 18 kugeza ku wa 20. Reka tuharebe Matayo 19. Ubwo ni ubutumwa bw'abantu bahugiye mu by'isi batarimo kwihana ibyaha byabo. Matayo 19 umurongo wa 27. Matayo 19 umurongo wa 27. Mubyumve neza, gukora imirimo ya hano mu isi ntabwo ari byo turimo kuvuga ngo tuyireke, ariko umuntu ubikugiramo akaba ari byo ahozaho umutima. Ubu nibwo butumwa Imana yampaye, kuko nubwo dukorera umubiri, ariko hari n'igihe tuzawukurwamo tukajya gucirwa urubanza rw'ibyo twakoze tukiwambaye. Niyo mpamvu rero umuntu akwiye gukorera umubiri, ariko akagaburira n'umutima ijambo ry'Imana. Kandi ijambo ry'Imana ni ryo Yesu niwe jambo. Reka dusome Matayo 19 umurongo wa 27 kugeza 30. 27 kugeza ku wa 30. Ngo maze Petero aramubaza ati, dore twebwe ko twasize byose tukagukurikira, none se tuzamera dute? Yesu arabasubiza ati, ndababwira ukuri yuko mwebwe abankurikiye mu guhindura byose ngo bibe bishya, ubwo Umwana w'umuntu azicara ku ntebe y'icyubahiro cye, namwe muzicara ku ntebe 12, mucire imiryango 12 y'Abisirayeli imanza. Umuntu wese wasize urugo cyangwa bene se cyangwa bashiki be cyangwa se cyangwa nyina cyangwa abana be cyangwa amasambu ku bw'izina ryanjye, azahabwa ibibiruta inshuro 100, kandi azaragwa n'ubugingo buhoraho. Ariko benshi mu b'imbere bazaba ab'inyuma, kandi ab'inyuma bazaba ab'imbere. None reka dusome ibyahishuwe. Iri jambo ryo nararikunze cyane, kuko Yesu ntabwo yaje guca amateka, ahubwo yaje kugira abantu inama kugira ngo bihane. Rero uyu murongo narawukunze cyane, nubwo nari nabonye ibyo byose, ariko Imana iracyahamagara abantu kugira ngo bihane. Ibyahishuwe ibice 3 umurongo wa 18. Murumva Imana yari yambwiye ibintu byinshi, yanyeretse ibintu byinshi, ariko kuri iri jambo nararikunze, kuko ryo riratugira inama kugira ngo umuntu ahindukire ave mu nzira mbi
agarukire Uwiteka namugirire ibambe. Ibyahishuwe ibice 3 guhera ku murongo wa 18 haravuga ngo dore ndakugira inama, ngureho izahabu yatunganirijwe mu ruganda, ubone uko uba umutunzi, kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara, kandi ungureho umuti wo gusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke. Umurongo wa 18 kugira ngo uhumuke, dore kugeza 20. Dore ndakugira inama, ungureho izahabu yatunganijwe mu ruganda, ubone uko uba umutunzi, kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara, kandi ungureho umuti wo gusiga ku maso kugira ngo uhumuke. Abo nkunda bose ndabacyaha nkabahana ibihano, nuko rero gira umwete wihane. Dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi, nzinjira iwe dusangire. Amena. Ubu ni bwo butumwa Imana yampaye, kandi navuze ngitangira, navuze ngo nawe ufite Bibiliya, kuko abarimo kuvuga ngo mwami mwami sibo bazajya mu ijuru, keretse abakora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Rero nawe ufite Bibiliya, ubu butumwa ubugenzure, bugiye buhuza n'ibyanditswe, wisomere nawe. Ariko icyo Imana ishaka ni ukugira ngo abantu be gukurikira isi, kuko Yesu nawe aje mu isi yaje gukuraho imirimo ya Satani, kandi atubwira ko iyo abantu bakabije ibyaha, mwibuke i Sodomu, mwibuke i Gomora, mwibuke mu gihe cya Nowa, iyo abantu bakabije ibyaha Imana irimbura abantu. Hariho benshi babanga izagira imbabazi, nubwo Imana ari inyambabazi pe, ariko ihora yitangira kugira ngo irebe ko wakwihana. Rero nimba hari ikindi kibazo wenda wambaza kuri ibyo, wambaza, kandi numva natanga nomero za telefone yanjye kugira ngo nimba hari umuntu wagira icyo ambaza akimbaze, kuko ibi niyerekwa Imana yampaye kugira ngo abantu bave mu byo bibwira, badakunda isi batarimo kwihana ibyaha byabo. Ibyo rwose numvaga n'ubundi nanjye ntabwo ikiganiro twari bucyanye, cyangwa ukuntu Imana yagutumye tudahaye abantu nimero, kuko hari abantu bafite ibibazo bigiye bitandukanye, cyangwa hari icyo bumva bakubazaho, cyangwa wenda bumva hari icyo badasobanukiwe, none abandi bakaba ari babandi bakeneye kuba mwafatanya gusenga, cyangwa bakaba nabo bagira runaka nyine mugafatikanya, bakagira ibintu runaka bagusaba ubufasha, cyane cyane mu bijyanye no kubasengera, cyangwa nabo bakaba mwafatanya gusenga. Rero kanyikubaza ubu ngubu, noneho inomero turaza kuyitanga video igiye kurangira, cyangwa tugiye gusoza ubu butumwa cyangwa ikiganiro, arimo kubabwira inomero turaza kuyibaha, mukomeze mukurikire. Rero nk'uko wari ubivuze, hari ikibazo nibajije, kandi nkeka ko n'abandi bantu benshi bagenda bakibaza. Yego. Rero noneho ndimo hari ikintu natekereje, nk'uko hari ukuntu uvuze ibintu bitatu, ngo harimo ni icyifuzo nyine. Ababwiriza muri iyi minsi abenshi hari ibintu bitatu bavuze. Naho Imana yanyerekaga ko uwo mudayimoni yinjiriye mu magambo 3. Yego, ayo magambo 3 niho nshaka kugira ngo nkubaza ikibazo. Guhindura amateka, ibitangaza, ikura ku cyavu. Yego. Urakoze cyane. Nyine mfatiye aho ngaho rero, kuko niho ikibazo cyanjye gishingiye kuri ibyo, kuri ayo magambo 3. Nk'uko bivuze, muri iyi minsi abantu benshi turasenga, turakijijwe, abandi turi abayisilamu, abandi turi abakatolike, dututse mu matorero atandukanye cyangwa amadini atandukanye, ariko Imana yanga ibyaha. Yego. Ubwo rero noneho, kandi kuko abavugabutumwa bo muri iyi minsi abenshi nibyo bintu babwirizaho, uko ari bitatu, ntabwo ndi bisubiramo, babyumvisha batabyumvisha basubize video nyuma babyumve. Ni ukuvuga ngo noneho nkibaza ngo ko muri abavugabutumwa bo muri iyi minsi babwiriza muri ubwo buryo butatu, harimo ababwiriza by'ukuri koko bivuye ku Mana, hari n'abashaka kubibyaza inyungu zabo, cyangwa bafite wenda dukunze kubyita ngo ni ukurya hiti, cyangwa kumenyekana, kwamamara,
bifashishije ibyo bice bitatu ko ari byo nanone nashaka no kumva. None ikibazo mfite ndibaza ngo turamenya gute ubwiriza ibiturutse ku Mana koko by'ukuri n'urimo arashaka kubivuga mbega yishakira nk'inyungu ze cyangwa indamuze cyangwa ashaka no kuyobya abantu abajyana muri uwo mwuka nyine Satani arimo arinjiriramo. Fasha abantu babashe kubisobanukirwa, turabimenya gute? Dore rero ko twabimenya twifashisha ibyanditswe byera. Amen. Ntabwo wajya kuvuga amarangamutima yawe gusa. Reka turebe itangiro ry'ubutumwa bwiza. Yohana aza ari integuza ya Yesu. Yaje abwira abantu ngo mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Yesu nawe amaze kuza, Yohana asa naho agaragaje nyine uwo yategurizaga. Yesu nawe yaje avuga ngo mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Noneho icyo kibazo cyenda gusa gityo, yaravuze ngo abavuga mwami mwami sibo bazagera mu ijuru. Wahe n'abazagera imbere ye bavuge ngo mwami, bahanuraga mu izina ryawe, twirukanaga abadayimoni mu izina ryawe. Ngo ababwire ngo nimwumve imbere mwa nkozi z'ibibi mwe, sinigeze kubamenya. Rero intego y'ubutumwa bwiza, icyatumye Yesu abambwa ni ukugira ngo akize abantu ibyaha byabo. Rero ibitangaza nanjye uvuga gutya Yesu ajya abinkorera, ariko cyane cyane si byo nshingiraho kuko twumvise ko abantu barimo guhunga umusaraba. Rero umuntu w'Imana haba yaburaye, haba yariye, haba yanzwe n'abantu cyangwa bamukunda, haba igihe cy'izuba cyangwa mu mvura, intego y'ubutumwa bwiza ni ukugira ngo udakora icyaha. Bibiliya ikaba ngo niba hagize n'ukora icyaha, dufite umurengezi kuri Data wa twese. We pfukamira Imana isumba byose uyisaba gukira icyaha. Yesu rero naza mu bugingo bwawe, niwe wabanye n'itorero rya mbere nubwo yari ataraza ku isi, agaca inzira mu butayu, akabagaburira bari mu butayu, agaca inzira mu nyanja. Iyo uri kumwe Yesu yaje mu mutima wawe, uba wakira igitangaza. Hari n'indirimbo nubwo ntabikubwiye ariko njya ngerageza, umwuka w'Imana akampa guhanga indirimbo. Hari iyo naririmbye ivuga ngo nimurebe igitangaza Yesu yakoze ari ku musaraba, ngo twebwe twese twari abanyamahanga ariko aduhindura ubwoko. Ngo nimurebe igitangaza, ngo amaraso yahoragayo ho y'ibitambo yashinguje kuva amaraso ye. Ngo nimurebe igitangaza, ngo amategeko yatwibutsaga ibyaha Yesu yashinguje umwuka we wera. Rero dufite umwuka wera, tuba dufite igitangaza muri twe. Iyo yemeye gukora igitangaza aragikora, iyo yemeye kujya mu kwihangana mu bigerageza arabikora. Intego y'ubutumwa bwiza rero ni ukumaraho imirimo ya Satani, kandi imirimo ya Satani ni ibyaha. Rero ushyize imbere ibitangaza, twumvise ko Satani yibiramo kuba maso, kwirinda, kwihangana, kubabarira, kuba utegereje gusa ngo ibitangaza nkundwe n'abantu. Urumva naho Satani yinjirira. Rero intego y'ubutumwa bwiza tutavuze byinshi ni ukugira ngo umuntu yihane ibyaha. Nubona uhanura ukiri mu byaha, ugasenga ukiri mu byaha, uvuge ngo ndi kure y'ubwami bw'Imana. Nicyo twavugaga, nicyo nakubwiraga. Rero niba nta kindi kibazo, natanga inomero za telefone, uzagira icyo yibaza yaza. Akandi kantu nakunganiraho nanjye ni uko ubundi ijambo ry'Imana ritubwira neza, ntabwo nibuka ko ryanditse ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Ku kibazo cyari tubwirwe n'iki ubwiriza by'ukuri, uhanura by'ukuri, uwerekwa by'ukuri, ubwiriza umupasiteri ubwiriza by'ukuri, n'uteka imitwe cyangwa ubeshye cyangwa ushaka ugoreka ibintu bitewe wenda n'uwo mwuka wa Satani cyangwa ari na Satani imukoresheje cyangwa imukoreyemo. Ni ukuvuga ngo icy'ingenzi ni iryo jambo nyine ryanditse muri Bibiliya aba yemera ko tuzabamenyera ku mbuto zabo. Ku mbuto rero mbyemeraho turahamanya, ariko imbuto hari abantu bazi kwishushanya, akiyoberanya utari wamumenya akishushanya. Ariko ubu turimo kuvuga ngo umuntu yisuzume ku giti cye, yumve yinire, yisuzume, yumve ko ari mu byizerwa, yumve ko arimo gutsinda ibyaha. Gukora ibitangaza no guhindura amateka
ntabwo umuntu w'Imana rwose dufite amasezerano muri Bibiliya twemera ko Imana izaduhindura umutwe, itazaduhindura umurizo, Imana izadufasha mu bitugerageza. Rero imika Yesu mu mutima wawe, ubundi uza wakira igitangaza gikomeye, ariko urebe ko urimo gutsinda ibyaha. Niyo ntego y'ubutumwa bwiza. Ubwo ndumva niba mbyumvise neza, bivuze ngo iby'Imana yakweretse ni ukujya uburire ba bantu barimo barakora ibyo bintu bibi, cyangwa abantu babashitura gusa ngo ngwino ngusengere ubone inzu. Nturimo gutsinda ibyaha, nturimo gukora ngo urebe aho wagera, ukajya mu bitangaza harimo kugusahura. Nabonaga uwo musore agenda agakora muri marete, ariko nsobanukirwa ko marete yakoragamo atari marete zitugendana, ahubwo ari umutima w'umuntu aza agakuramo umusaraba. Kandi umusaraba ntabwo ari igiti tubwirwa, ahubwo ni ukwihanganira ibitugerageza. Yego. Birumvikana rero. Ubwo ngubwo buri muntu njye naze gufata ibyanjye, ubwo nawe wadukurikiye wafashe ibyawe, reka abahe nimero, umuntu uzakenera kumuvugisha rwose nta kibazo. Ubundi ndizera ko bizakomeza kugenda neza, kandi niyo mpano yo kuririmba afite n'izindi zigiye zitandukanye, ndizera ko bizagenda bibageraho uko Imana izagenda idushoboza, kandi Imana rwose iguha umugisha. Gusa nawe iguha umugisha, kandi n'abaduteze amatwi nabasaba ko bansengera, kuko numva hari ibyo Imana igenda ikira ku mutima, no mu ndirimbo igenda imfasha. Garagara nk'umuntu ukuze, ariko Yesu ntabwo ajya areba imyaka n'igihagararo, yitegereza umutima, kuko yavuze ngo nkunda abankunda, kandi abanshakana umwete bazambona. Rero bajye bansengera kugira ngo Imana ikomeze kumfasha, kugira ngo mbashe gutambutsa ibyo ishyira ku mutima wanjye. Yego rwose. Nomero zanjye rero ni 07 07 85 85 09 40 11 07 85 09 40 11. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Namwe murakoze cyane. Turi ku musozo w'ikiganiro, buriya nifuje ko nk'uko twatangiye udusengera, n'utugiye gusoza dusenga, ubundi nanjye mbasezere, nta bindi. Reka dusoze dusengera. Niba nta kindi kintu wumva wenda wabwira abadukurikiye cyane bagihari, ukibabwire. Umwanya uracyari wawe no kwisanzura. Reka dusenge. Nshimye Imana ko iby'Imana yampaye ubu mbivuze, numva nta kindi nakongeraho. Ariko utarasenga, nibutse ko umuntu aramutse yaradukurikiye, ko birashoboka hari abadukurikiye bamwe bakijijwe, abandi badakijijwe, cyangwa bamwe bavuga ko n'ibyo bintu bitaba, hari ibyazanywe n'abazungu cyangwa abantu bihembiye. Nagira umuntu waba yumva atsinzwe mu mutima, yumva yemeye guhinduka, yafatanya natwe gusenga muri iri sengesho agiye kudusengera, cyangwa akaba yanakuvugisha, ukaba wenda wamuyobora, akaba yakwegera urusengero baturanye, akatangira urugendo rw'agakiza, kuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimunsange mbaruhure. Rero wumva urushye uremerewe, wakwegera urusengero mwegeranye, cyangwa wowe wumva wishimiye ugatangira ugasenga. Ariko kuba ugiye mu rusengero bivuze ko ibibazo bizaba bihagaze, biba bitangiye, ariko ibyo bihesha amahoro mu mutima. Niko njye nkunda kubifata cyane. Ndumva ari uko nguko. Mwami Yesu, Mana yera, Mana y'imbabazi, Mana igira neza, Mana yatanze Yesu ngo ucungure abari mu isi, wagize neza. Iyo mu gihe cya kera habagaho ibyaha, ngo abantu bashakaga ibitambo, bakazana amaraso y'ibitambo, ariko nabwo ngo ntibikize ibyaha, kuko bahoraga babitamba buri gihe. Ariko wowe witambye ku musaraba, amaraso yamenetse rimwe biba bihagije. Niyo mpamvu abumvise iki kiganiro, mu izina ryawe rikomeye, ukomeze kubagirira neza, wejesha amaraso waviriye ku musaraba. Kandi buri wese Uwiteka Nyiringabo, muhe ubwenge no kuba maso, kugira ngo agenzure ibinyuranye n'ukuri kwawe. Watwandikiye ijambo ryawe, ijambo ryawe ni indorerwamo, ijambo ryawe ni umutsima. Ndakwinginze kugira ngo Data wera ukiranuka, abumvise ijambo ryawe bakomereshe imbaraga z'Umwuka wera, kugira ngo babashe kuba abagenzi nyakuri bajya mu gihugu cyo mu ijuru. Urakoze rero, ndagushimye, mu izina rya Yesu mbisabye, amen.
Rero nawe wakoze cyane kuko ndizera ko ari Imana yaduhuje kugira ngo abanyarwanda n'isi yose, abantu bari mu bice bitandukanye by'isi babashe kumva ikinyarwanda cyangwa bagisobanukiwe, babashe kumva ibyo Imana yari yabagutumyeho. Ndizera ko wowe wari udukurikiye wumvishe ibyo usabwa gukora, dore ko turi no mu minsi ya nyuma, niko abenshi bakunze kuvuga abandi ntibabyemere. Ubwo rero byari byiza cyane, ndizera ko nawe wari udukurikiye. Niba ufite impano zitandukanye zafasha sosiyete nyarwanda n'abandi bantu bose bari ku isi mu bice bigiye bitandukanye by'isi, yaba arumva icyongereza cyangwa ikinyarwanda, rwose ni karibu turabakira. Muze mugaragaza impano zanyu, dufashe abantu gusobanukirwa ijambo ry'Imana n'agakiza, kandi abantu bakizwe neza, byose bizamera neza, kuko byaba ari byiza cyane. Hari umuntu umwe mu banyabwenge yavuze ngo umuntu aba yizeye ko Imana ibaho, yapfa agasanga itabaho cyangwa baramubeshye, ntacyo byaba bitwaye, aba ari mu nyungu. Ariko uramutse uvuze ngo ntibaho ugasanga ibaho, waranyuranyije n'ibyo ushaka, waba ugowe, waba uhombye, ariko tugomba kwizera ko iriho, kuko ni inyungu. Ikiza abasambanyi, ikiza abajura, ikiza abihebye, agahinda gatuma abantu biyahura, igakiza umuntu. Imana iriho, irahari. Rero mukomeze kwamamaza ubutumwa bwiza. Iyi video nubona hari cyangwa ubu butumwa Imana yabatumyeho, nubona hari ikintu bwafasha wowe cyangwa mugenzi wawe n'abandi, ubwoherereze bagenzi bawe. Ntabwo ari ukugutegeka byandi bakanga abantu ngo nudakora ibi ngo biragenda gutya. Ubwohereze niba wumva bikurimo, ubuntu bw'Imana n'umurimo wayo. Ubwohereze bagenzi bawe, aribyo bita gukora share. Mukore subscribe, ubwo no kwiyandikisha kugira ibiganiro dushyizeho n'iby'Imana iba yabatumyeho inyuje mu bantu b'Imana bagiye batandukanye, bikomeze kwamamara. Twese tuzajya mu ijoro, nibyo mbifuriza. Ndabakunda cyane. Rero njye na Emmanuel guturuka muri Rema Hills TV. Mukore subscribe, mukore like, mutere comment, mutubwire ibyo mubona bimeze neza, ibitagenda neza mujye mubitubwira, dukomeze dutere imbere. Yesu abagire neza, ndabakunda. Yesu abahe umugisha. Bye, naho ubutaha. Murakoze.